Reka nguhe ikaze, nongere nguhe ikaze bidasubirwaho. Izina ryo ni risanzwe TV yo. Ndagusaba ko ubanza ugakora subscribe kugira ngo ibiganiro nzajya nkugezaho bikugereho umunsi ku munsi. Ntangiye gutya nuko ntangiye ikiganiro cy'uyu munsi, mfite akanyamuneza kubera iyo titre nanditse aho hejuru, titre nziza cyane. Buri muntu wese yari ategereje iyi nkuru. Bimeze bite rero? Byagenze gute kugira ngo mbyuke mvuga ibi ngibi cyangwa se ntangaze ibi ngibi? Ni uko ubundi ngiye kukubwira operasiyo ya Davis D, kugira ngo Davis D yisanga ari na Kevin Kade, ari hamwe na Thierry, bariya bose ukuntu byari bipanze. Ni ibintu navuga ngo ni operasiyo ndende wowe utigeze umenya, ntabwo wigeze ubimenya, nshuti yanjye. Ni ukuvuga ngo umukobwa bavuga yuko yaba yarasambanyijwe na Kevin Kade hamwe na Davis D n'uwo Thierry. Ubundi Thierry ni umufotogarafe wabigize umwuga. Uwo bita rero Kevin Kade yari kumwe n'uwo mukobwa Davis D. Davis D arababona, yabanyuze ahantu bari abanyuraho, salamu salamu, bya bintu by'abajama, ubwo bari n'abashuti birumvikana nyine. Hanyuma rero nyuma gato, nareka mpite nihuta nkubwire impamvu y'ibi byose n'ibyateye ibi ngibi. Ni uko uwo bita Kevin Kade yaje kurekurana n'uwo mukobwa. Umukobwa aragenda acaho, aragenda ajya imwe muri karitsiye yo muri Kigali, wenda kabivuge ni Nyamirambo, aho yari agiye kureba uwo bita Thierry. Usangayo Thierry. Byagenze gute? Thierry rero baraganiriye, baraganira koko, urumva nyine nta biganiro byari birebire, birangira umukobwa araye. Buracya umukobwa akiri aho ngaho, niko gukuraho na telefone ye. Urumva ababyeyi ntabwo bari bakiri kumufatisha neza. Urumva iyo ni operasiyo ukuntu yagenze aha. Hanyuma rero nyuma y'uko amusize muri urwo rugo, aragenda. Amaze kugenda, Thierry ku mugoroba agarutse asanga umukobwa aracyane. Umukobwa yanga kuhava. Niba yakwamye nanjye ntabwo numbaze icyo yatekerezaga. Icyo ncyo ni uko Thierry bwarongeye burira. Ubwo hashize iminsi 4 nyuma yo kuva kwa Kevin Kade, yaranabyibagiwe, ariko buriya bari komeye kuri telefone, ntawamenya. Hanyuma rero uwo mukobwa byaje kugenda bite? Thierry yaje guhamagara mubyara w'umukobwa ati: "Wamfashije akajya hehe?" Akajya mu rugo iwabo. Umukobwa arabyanga. Nyuma gato telefone yo kuza kumubura, ababyeyi baramubura, bigira inama yo kujya muri MTN, sosiyete ibafasha, kugira ngo barebe ninde wavuganye n'uyu mukobwa bwa nyuma. MTN nayo vuba ihita ibafasha. Barangije basanga ni Kevin Kade. Nimero babonye ni iya Kevin Kade, barayibona, bahamagara Kevin Kade. Kevin Kade bamubonye, nta kindi cyakozwe, bamusabye yuko bamubajije amazina y'umukobwa, avuga yuko umukobwa atamuzi, iryo zina atarizi. Baramubwira ati: "Duhe telefone yawe." Ayishyira mu telefone ye, arayibahereza, bashyiramo nimero. Hanyuma izina ryajemo ntabwo ari ryo bari bamubwiye, ariko basaba Kevin Kade kamuhamagara akamubwira ko agiye kumusohokana. Nuko byagenze, barabikora nyine. Bamusaba kugenda bavugana mpaka bamusanze ahantu ari. Nta handi basanze, ari kwa Thierry Habimana, umufotogarafe. Mu kugerayo rero basanze Habimana yiryamiye na nyamukobwa, biba ngombwa yuko ahita atabwa muri yombi. Na Kevin Kade ntabwo bamurekuye. Hanyuma kuza kwisobanura, umukobwa yavuze ko nyuma y'uko arekuwe na Kevin Kade, nawe bari baryamanye. Ntabwo ari Habimana gusa baryamanye, yaryamanye na Kevin Kade. Ni abantu bangahe? Ni abantu babiri yavuze. Uri kumva impamvu natangiye gutya? Ushobora kwibaza ngo Davis D we yajemo gute? Davis D yaje mate? Uwo bita Kevin Kade yaravuze ati: "Mubaze Davis D, n'imbere y'Imana ntabwo nigeze ndyamana n'uyu mukobwa." Ubwo bafata n'umwanzuro wo kujya kubapima, birumvikana. Ubwo rero nyuma yo kuvuga ngo umuhamya natanga Davis D, Davis D nawe ahita yisanga mu cyaha gutyo, nawe ahita akurikiranwa gutyo nyine, birumvikana arafatwa. Nyuma yo gufatwa habaho kuganira, sinzi niba ari ibiganiro, ariko bari mu bugenzacyaha. Bivuze yuko Davis D mu ijwi, mu majwi cyangwa se amakuru nkiri kubashakira, ni uko ashobora kurekurwa, kubera ko mu by'ukuri we ntago nta ruhare yigeze agira mu gusambanya umukobwa. Mubyumve neza, hari n'abavuze ngo ni ugutwika kw'indirimbo. Ntabwo iyi operasiyo it was. Yarabaye n'umuvugizi wa RIB yarabikoze, byarabaye. So ko nzawukurikirana mpaka Davis D asohotse. Reka mbikurarikire wowe, nakugusaba ko utagomba kuvanaho, ugomba ubanza ukore subscribe, nibyo byiza, hanyuma ubone inkuru nk'izi, ubone n'izindi zitandukanye. Ushaka kuduha igitekerezo, ushaka kutugira inama, twandikira, ijya muri comments, ariko ubanza ukore subscribe kandi no kunzogera kugira ngo ibiganiro byinshi nzajya nguha bikugereho umunsi ku munsi. Ndabakunda cyane, love you.